TV Rwanda. Reka twizere ko mumeze neza, mwebwe abadukurikira muri hirya no hino hatandukanye. Uyu munsi ni derby, ni umukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro hano mu Rwanda, aho ikipe ya Rayon Sport igiye gucakirana n'ikipe ya APR Football Club. Niyo mpamvu rero hano muri studio za BVN TV Rwanda twakiriye umwe mu bafana b'ikipe ya Rayon Sport bakomeye cyane, kugira ngo atubwire uko biteguye uyu mukino wa derby muri rusange. Reka tumuhe ikaze, abanze atwibwire, twumve n'uko morali ihagaze, by'umwihariko mbere y'uko batangira gukurikira uyu mukino mu kanya ku isaha 12:00. Yego, murakoze. Kuba nageze muri studio za BVN ni amahoro. Ndashimira umuyobozi w'akarere ka Kamonyi, ngashimira n'abakunzi ba Rayon Sport bose aho bava bakagera, cyane cyane abo mu karere ka Kamonyi. Ndabashimira cyane. Uyu munsi banyita tofu numero ya mbere, ariko uyu munsi ibyo nashishikariza abakunzi ba Rayon Sport, baryame basinzire iri joro, Rayon Sport irabikora. Baryame basinzire aho bava bakagera, uyu munsi tugiye kwandika amateka. Asumani twivuganiye, Asumani yambwiye yuko afite igitego. Kwizera Olivier acunga izamu rye neza. Intsinzi turayifite, igitego 1-0, 1-0. Icyizere uri kugikura hehe? Imikino ibaye myinshi ikipe ya APR gutsinda. Oya, bandinde ifirimbi, bandinde ifirimbi. Ushatse kuvuga ko Oya, bagiye batsinda bandinde kubera ifirimbi uyu munsi. Bagomba kuninda ifirimbi. Ubu se ibitego bine iheruka kugutsinda bavuga ko hajemo ifirimbi? Oya, ifirimbi hariya twari tukiri kwitegura. Ibyabaye umukino ushize nta bantu bose barabibonye, ni ifirimbi yakoze Cyucyuri. Ibyo yakoze yarabikoze, ariko uyu munsi Cyucyuri ntari we wasifuye. Murindangabo ndamwizeye. Ndamwizeye. Okay, ngira ngo wenda turaza kubigarukaho ibyo byose, ariko ufite vuvuzera, banza unashyiremo morali. Ikintu Ewana. cya mbere, ntawe wari wabona umuntu w'umugabo ari kurira nk'agahinja. Uyu munsi araza kurira. Ubwo se Uyu munsi baraza kurira nk'agahinja. Turiteguye, turiteguye, baryame basinzire, Rayon Sport irabikora. Bayita Murera. Ni Ngira Murera. ngo mbere y'uko wenda tuza no kujya ku bindi byinshi bitandukanye, uri umufana wa Rayon Sport, ariko ubundi nakubaza, ni iki kintu cyatumye ukunda cyane Rayon Sport? Rayon Sport itanga ibyishimo. Navukiye mu karere ka Musanze, umurenge wa Gataraga, ariko igihe navukiye, navutse tariki 2 z'ukwa 2 2001. Nakuze numva papa afana Rayon, akunda Rayon Sport. Mu bantu bo mu muryango wo mu rugo wose ni njye ufana Rayon Sport. Ndayikunda, ndayikunda cyane. Icyo gihe hari ryari wumva yuko ugomba gufana Rayon? 2019, 2015. Bibiri na cumi na kiriya gihe yanitwaraga neza. 2015 yatangaga ibyishimo. Aha, nyuma yaho noneho bigeze mu myaka navuga igera muri 7 ishize idatwara igikombe, ntabwo wumvishe wayivaho? Oya, njye mba ndi ku kibuga. Igituma batabitwara abanyarwanda barabizi, abagera kuri stade barabizi. Ntabwo tuzayireka, ibiyibaho turabizi. Ese buriya ni nk'uwuhe mukinnyi wageze muri Rayon Sport uvuga ati: "Uyu nguyu mu bihe bye ntabwo nzamwibagirwa"? Isuma Diarra, Gasirye Davis na Makenzi na Bafuwadi, bari abakinnyi umupira pe. Okay, noneho iyo Rayon Sport yatsinzwe uba umeze ute ubundi muri rusange? Akababaro kaba kenshi, kaba ari kenshi, ariko kuba ndi ku kibuga narebye uko byagenze, ubwo nyine ni uko, nyine ni uko nguko. Nawe uri muri ba bandi iyo mwatsinzwe uhita ushaka uwo ubyegekaho? Oya, uwo kubyegekaho aba ahari, ntayabura. Ntabwo yabura uwo kubyegekaho. Ese wigeze gukora urugendo rurerure ugiye gushyigikira ikipe ya Rayon, byarangiza igatsindwa, ukumva nyine no Ejo gutaha wakwigumirayo? Ejo bundi twari muri Tanzania, Singida dukuramo. Ariko Nawe wari uriyo? Umuntu watumye tuvamo ni Paveri Nzira. Paveri Nzira ntawe gihari, yaragiye. Kwizera Olivier. Ubu ndamwizeye, kuva yagenda ari kubona tushe kihari. Ese nihe nsinzi ya Rayon yagushimishije kurusha izindi mu nsinzi zose waba warabonye Rayon Sport itsinda? Intsinzi ya mbere ni umukino twatsinzemo APR ibitego 2-0, match yabaye 2. Batsinda igitego, bazimya amatara, icya kabiri bazimya amatara, match iba 2. Ariko uyu munsi wo ndizera ko batarazimya amahoro. Umukuru w'igihugu yatwubakiye stade igezweho. Ibyo ari byo byose, nawe ndi kubona uri umuhoriga. Hari uturirimbo twinshi abareyo baririmba. Ni nk'iyo ndirimbo ya Rayon Sport uvuga ati: "Iyi ngiyi ngomba kuza kuyiririmba ni nta n'itsinzi iri." Oya, turayitahana. Rayon, ni wowe dukunda, nta yindi kipe yanza ku mutima. Rayon, Rayon, horana Imana, ubutwari n'intsinzi. Oh Rayon, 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 turahari. Ni nk'uwuhe mukinnyi wabaye muri Rayon uba wifuza ko uwo mukinnyi yagaruka kuyikinamo? Umukinnyi nakwifuza ko yaza ni Isuma Diarra cyangwa Gasirye Davis. Muri iyi myaka 4 ishize, n'uwari uje kubigerageza Fall Ngagne yaravunitse. Nshaka umukinnyi ugiye kumera nka Diarra na Gasirye Davis. Ahandi hose ndumva nta kibazo. Aha, nubwo uri umufana, ariko hari nk'ibintu ubona mu ikipe yawe ukabona nyine ni nk'ikibazo. Uramutse ubaye nk'umuyobozi wa Rayon Sport nk'umunsi umwe, wumva ari nk'iki kintu wahita uhindura? Ikintu nahindura ni abantu baba bashaka kurya Rayon. Uwo muntu wese uje kuyobora Rayon Sport aba aje gushyira mu mufuka we. Bashyize hamwe, nta n'ikipe yarusha Rayon Sport ubukire pe. Amafaranga irayabona, amafaranga irayabona, ariko buri muntu wese uje kuyobora aba aje gushyira mu mufuka we. Ubuyobozi buriho ubu hari icyo wabushinja? Ubu ntacyo nabushinja, tunaramushyigikiye no mu matora agiye kuza. Aramutse adatwaye iki gikombe cy'uyu munsi, si ubwo waba ukivuga gutyo cyangwa wahindura ibyo? Oya, ntabwo nabihindura. Yagitwara atagitwara, aba umukandida wa mbere wo kuyobora Rayon Sport. Okay, noneho tugiye dusubiye gato ku mukino w'uyu munsi, banza uhe ubutumwa abareyo bagenzi bawe. Aba Rayon Sport, aho muri muva mukagera mu gihugu hose, cyane cyane hano mu karere ka Kamonyi, Bishenyi, ahantu nkorera, ahantu nkora umugati, baryame basinzire. Uyu munsi Rayon Sport irabikora. Bateka icyayi kitagira isukari, Rayon Sport iraba isukari uyu munsi. Ubutumwa noneho ku bafana ba mukeba. Umva, uyu munsi nakubwiye ko uyu munsi baraza kurira nk'agahinja. Ntabigira, ntabo, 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 ntabigira. Ese ubu iramutse igutsinze noneho babigenza ute? Nta, aho ibyo ntibishoboka. Ntabwo dushobora kongera guhura. Bakarya. Ntabwo dushobora kongera guhura noneho wahinduye amagambo. Oya, jyewe nzagaruka ejo mbatura intsinzi ya Rayon Sport. Aha. Ngo reka tukwifuriza amahirwe masa, ariko n'ubundi umure aho ari hose arangwa na morale. N'ubundi ewana isanzure, ikintu cyose wumva gishobora kuba wakora nyine, ukagaragaza morale y'abareyo, ewana. Umunsi Rayon Sport izakina ntuzayoberana, uzumva akagoma kanihira, uzumva umurisho amirizo, tubikesha Rayon Sport. Niyo kipe y'Abanyarwanda iwe, uzakomeza uwo ego, ubururu n'umwera iwe, uzakomeza uwo murego. Sawa sawa. Kubitamo n'akavuze. Baraza kureba nk'agahinja. Turiteguye, turiteguye. Okay, mbere ko tugana ku musozo, wambwiye ko nta mukino n'umwe wa Rayon Sport utajya witabira. Ntawe. Uba warapanze amafaranga uvuga ati: "Aya ngaya ni ayo kujya gushyigikira ikipe yanjye." Ntabwo ushyigikira Rayon Sport, nzayirwanirire haba nijoro, nimugoroba, nijoro ryose nzayirwanira. Okay. Ngo reka tugushimire cyane, wakoze cyane kutuganiriza. Ubwo wenda nibigenda neza turongera tuganire nyuma y'umukino, cyangwa se na nibinagenda nabi n'ubundi tujye tuganire, kuko wambwiye yuko wizeye intsinzi uyu munsi. Ese hari akabazo nari bagiye kukubaza, ko abafana ba APR bavuga ko bakurusha abakinnyi? Ubundi uri gushingira ku cyo uvuga yuko uri bucyure igikombe? Oya, hari ukuntu wikina. Buriya iyo wikinishije gutya urangiza vuba. Nta mukinnyi ufite APR ifite urusha Sumani, ntawe. Ni kwa kubeshya, babapfunyikira ibihuha. Iyo baba bafite amafaranga, ntabwo baba barababatije Binezero. Ni Binezero ari Hilal yarabatsinze hano mu Rwanda. Nzabaterera amasaruti nibagera hanze bigaragaze. Okay, bo amahirwe masa rero. Sawa sawa. Ah.